igihugu kiri gusomborotswa n'abaterabwoba, kandi iterabwoba urabona ko biri mu nkingi ya mwamba y'ibyo bagamije mu gutera ubwoba. Kandi nk'uko basanzwe mu bikorwa by'ibyihebe, u Rwanda ndetse n'urwitwazo rwabo rwa M23 ejo hashize barekuye ibisasu 12. Ibyo bisasu byaguye ku nkambi ya Rushagara ndetse no ku nkambi ya Mugunga. Ni ibintu bishobora kugenzurwa kandi ni ibyaha by'intambara, kuko bariya ni abaturage bahunze, kandi bahunze bari kuva mu bice n'ubundi byugarijwe n'umwanzi. Bahunze nibura bari kugana mu gace batekereza ko ariko karimo umutekano, ariko urabona ko mu buryo buteje amatsiko bibasiwe n'ibikorwa by'abanyamusozi babashotoranye. Turacyarimo kugenzura imibare ya nyayo twaza kubwira abantu mu bahitanwe na biriya bisasu, ariko ubu nonaha 14 nibo bamaze kubarurwa, kandi muri uwo mubare abenshi ni abagore n'abana. Icyo twavuga ni uko abo bose ari inzira karengane za ziza mabi, n'ubundi bakaba baguye mu bice bari bahungiyemo inyeshyamba. Ubugumutsi bari guhungira mu gice gicungiye umutekano ni ishyano, kandi duciriye kwiteka ibi bikorwa by'ubunyamusozi kubera ko bishemwe abaturage b'inzira karengane. Turacyarimo gutekereza ku bigize ibikorwa bya gisirikare dushobora kurebaho ku buryo twabona umuti tuvugutira biriya binyamusozi, kandi nizera ko Perezida wa Repubulika, umukuru w'igihugu, ari gukora byose mu kuvuguta umuti ukwiye ku buryo mu bikorwa bya gisirikare bashobora kubona igisubizo kibangutse. Kandi ntekereza ko ari we uza no gutanga itegeko ku bikorwa uko biri byitware bya gisirikare. Nta kiri nabwira abaturage uretse kwihagararaho. Nta handi twenda kujya, kuko aho turi ni mu gihugu cyacu. Twebwe tugomba gukomeza kwihangana, tukagerageza kurwanira hamwe, tugarwana ikiganza mu kindi, kandi natwe tuzakomeza kuzamura igitekerezo cyacu mu miryango mpuzamahanga tuvuga ko bidakwiriye ko bakomeza guceceka mu gihe abantu bari gupfa. Turimo turashishikariza abafatanyabikorwa twebwe ubwacu ko bakomeza kwita ku bagizweho ingaruka. Ubu nonaha twabonye umuryango utari uwa Leta wemeye mu gufasha mu bijyanye n'ikiriyo cy'abishwe ndetse no kwita ku bakomeretse. Natwe kandi nk'ubuyobozi bw'intara natwe turakomeza gushyira hamwe mu gukurikirana ibintu. Akanama gashinzwe umutekano kagiye gutangaza ko turi mu bihe bidasanzwe. Repubulika iri mu byago bikomeye. Ubusugire bwabo bw'igihugu, ubw'intara ndetse n'ubw'igihugu muri rusange mu buryo bukomeye burugarijwe n'ibitero. Ukurikije ubu bucotoranyi bwisubiramo bukozwe n'u Rwanda na Uganda, ibintu tubanye mu inzira karengane kuva ibinyacumi bitatu bikurikirana byatangira mu 1997 kugeza uyu munsi tumaze gutakaza miliyoni zirenga 12. Abo kandi barabakunda igihugu. Abakongomani barenga miliyoni 7 bavuye mu byabo, ubu uyu munsi baritwa impunzi. Miliyoni z'abagore bafashwe ku ngufu. Miliyoni z'abaturage batakaje akazi. Ibyo byose biraterwa n'uko Leta yacu, ibyo byose bibera mu gihugu cyacu biraba ku ruhare rw'ibihugu bituranye n'igihugu cyacu. Ndahamagarira imiryango yaba iyo mu gihugu ndetse n'imiryango mpuzamahanga gufatikanya n'andi ma Leta ndetse n'imiryango mpuzamahanga kugira ngo bagaragaze ugufasha Kongo, haba bagendeye ku masezerano ya Addis Abeba ndetse no gutsindagira ugukorera hamwe kw'akarere, harimo ndetse n'ukwihuza mu buryo bukomeye mu bijyanye n'ubukungu, ariko byitondewe cyane ku buryo hatazamo abagamije ubujura buza kutwibira amabuye y'agaciro, kuko hari imitungo kamere ya Kongo ibigenderamo byumvikane. Kuva ku itariki 13 z'ukwezi kwa 7 kwa 2022, umwanzi w'igihugu yashyizemo imbaraga mu kugaba ibitero ku rwego rwo hejuru. Mumenye kandi ko babikora bafatikanije n'abafatanyacyaha, ibyo kandi bakabikora kuva ku itariki 13 z'ukwezi kwa 6 2022,
abanzi ba Repubulika bahisemo kongera umuvuduko ku rwego rwo hejuru. Mumenye ko harimo abafatanyabyaha benshi babikora banyuze mu nzego zisanzwe z'igihugu ndetse no mu mabwiriza y'ingabo. Erika nawe wabyiboneye niba warebye iryo tsinda ry'abantu ba mbere baje ukubona bari kugenda birukanga ko bariya abantu barirukana abaturage barimo bigaragambya kubera ko abasirikare nibo barashe kuba sivile. Aba basirikare ba Kisekedi murimo murahamagara, aba basirikare bacu dore nibo baje barasaza. Uyu mubyeyi mubona hariya yari yahagarariye ku muhanda, abasirikare ba FARDC nibo barashe abantu batanda abantu barindwi dore ngaho bari yaho bagaramye. Ubu none hatumaze kwegura abantu barindwi bapfuye, 26 bakomeretse. Oya, bo bari bari ku murongo y'abasirikare noneho bari kuri igisasu bakirasa mu baturage kandi barimo bazenguruka hariya mu mujyi. Ese ubundi birirwa bazenguruka mu mujyi kubera ko mu mujyi ariho hari umwanzi? Mwebwe murirwa muvuga Tshisekedi mukavuga perezida, mumuhamagare mumubwira aba basirikare basubira iwabo. Ntabwo tubashaka, tuzigumana nk'abaturage. Topesi ultimatum ya 72 heures na gouvernement. Dutanze gasopo mu gihe cy'amasaha 12 ku buryo guverinoma ya gisirikare ya Kivu y'Amajyaruguru, guverineri Peter Chirimwami, yihutire kwambura intwaro FDLR, yihutire kwambura intwaro Wazalendo, kandi babasaba izo ntwaro zabo bazirambike hasi ku buryo umujyi uri butahe mwituze. Nuko kandi n'umujyi uza kubohorwa kandi ugahabwa umutekano n'igisirikare cyanyu kiyobowe n'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Atangazo narifasha na ultimatum ni nko kubwira abantu ngo uwo mujyi turenda kuwusimbukira no kuwugwira, aho guhuza ubwenge namanika ibiganza cyangwa agire gute, ahubwo se bari abaturage basabwa kuva mu nkambi za Kanyarucinya na yose ngo basubire mu byabo. Iyo Alliance Fleuve Congo isaba abasirikare baka aribo bafite ubushobozi bwo kuyisanga bafite nuko bakwicira amayira aribo baza aho banyura. Ndebera. Ere uyu mwana ntwaye nyina arapfuye, nyina niwe barashe, nyina niwe barasi hariya n'uriya uryamye hariya. Ni ngombwa niwe ko turi bubone umukuru w'inkambi afata uyu mwana. Baramurashe dore n'uri. Nyina arapfuye, afanye umwana mu mugongo, arapfuye, baramurashe. Baramurashe dore n'agakuruke ni kariya mubona gahagaze hariya. Dore rebu uno mwana mana yanjye we. Reta ya Congo, reta ya Fachibeto, reta ya Bakongomani, reta ya Bakongomani. Dore nyina nguyu, dore nyina. Reta ibi ni ibiki ko mubona, ibi ni ibiki, bimeze bite? Muze mudufashe. Mana we. Ariko ubundi nk'ubu Tshisekedi kuki atagenda nibura ngo tugumane na Moise Katumbi? Wowe ushingira ku kivuga ko Amerika yakotoye? Wowe urashingira ku kivuga ko Amerika yakotoye? Buriya yego, wowe uri umunyamakuru w'umuhanga, urumva yego, sumse ya mbere ni umuturage, sibyo? Yego, nta iriya niyo source, iriho primary source, niyo primary source turimo kujyana. Yego, I don't think yuko hari imuwe umuturage w'imugunga w'impunzi uzi cyo yahunze naho yahungiye uzi bimukikije naho bituruka naho bigana yagirira M23 agatinya kuyimenshoninga muri kesi ya mugunga kuri iyi nshuro. Nta nimwe kubera ko uriya muturage yahunze M23 tubyumvikane. Yego, ubwo ni ukuvuga ko uwashakira ahandi, uwashakira mu by'ukuri kuwarashe biriya bisasu ikitwa M23 bar Rwanda, byo ntabwo yashakiramo umuntu yasigara areba ku ngabo za leta. Icyo gihe nibura urumvaje ikibazo cyiza, nibura yabayinjiye ukoresheje abo washakira, urumva? Yego, icyo gihe wawinjiye mu bushakashatsi, ibyo bita ko waba ugiye muri investigation. Yego,
Okay, jina kuna question ngi investigation, na investigation yange nakoze bwite. Yego. Ariko ni bwo umuntu yabashakashatsi kuko yabamaze gushaka makuru akagenda no kuya primary source yabayigezeho. Abarimo Martin Fayulu muri statement yasohoye yabivuze, Christopher Tundure jo mundi yarabivuze kuri TV5 Monde. Kinshasa noneho yatangiye kuvuga hotevwa ko ibiri kubabaho bafatikanije ninga ari u Rwanda rufatikanije na Uganda. Ibi ngibi ntabwo bishobora gukurira mu karere. Ntacyo byatanga n'icyo byatwara Uganda kubera yuko ubundi ntabwo twareba iyo ngiyo ni kwestiyo ya timing. Yego. Babivuze ryari? Mhm. Bagombye kubivuga ryari? Yego. Rero kubera ko baratinze ariko uruhare rwa Uganda muri iyi ntambara ntabwo ari uruhare rwa kana rwose, kubera yuko niba ivo venturi ifite imipaka igeze kuri ingahe ihana na Uganda kandi ari imipaka ikomeye, ugavuga n'imipaka ya Bunagana ukavuga imipaka yahandi yari aruguza Kitagoma, urumva? Yego. Ukajya kuri kiriya kiyaga cya Bicumbi kigera kuri Uganda, Lake Edward ariko muri Uganda nyirango bacyita. Yego. Bwa hambere kubwa Rwabugiri bakitaga Lake Rwicanzige inako umukwe bari ikiyaga cya Rwicanzige bakakubwira business abagande bakorera muri Rutshuru nayo hose ko n'amafaranga yabo akora ku butaka y'Ubuventura ya controle kuva bahashyira ingabo muri ya operation y'ingabo za yaseguhera muri bya bihe byose. Yego. Aya ni amahirwe y'imboneka rimwe. Wari uzi yuko mu Rwanda twagize amahirwe yo kubona umuvuzi gakondo uvuye muri Tanzania, akarusho kandi kuri uyu muganga nuko akwishyuza ari uko wamaze gukira. Avura indwara zijyanye n'amarozi y'ubwoko bwose, indwara zibasira igitsina gore, inzoka zo mu nda z'ubwoko bwose, indwara zose zibasira uruhu. Uyu muganga niwe uzivura. Hari abasore n'abagabo batishimiye ingano y'igitsina cyabo, uyu muganga nabo yabazaniye umuti ubafasha kucyongera ubushake bwo gutera akabariro rwose bagashimisha abo bashakanye. Uno muganga kandi avura diabete, impyiko, umwijima, igifu ndetse n'izindi ndwara nyinshi tutabashe kurondora. Abagore n'abakobwa bakunda kugira imihango ihindagurika iva ntikame ndetse n'ama infection ku bagore n'abagabo, mu gihe waba wifuza ibindi bisobanuro ushobora guhamagara kuri 0783 362 6 8 cyangwa se ukaba wacangaha akamenyetso ko guteranya 255 74 16 364 mu bice bitandukanye waba urimo hirya no hino ku isi. Uyu muganga biroroshye cyane kukugiraho, yewe no kukugezaho imiti ni mukanye nkako guhumbya. Ibihe byiza kandi tubabwire gusoza impera z'icyumweru mumeze neza, mufite ibyiza byose cyangwa muri kubiryo wame nk'uko Nyagasana bibagenera burya ngo tugenere ibyiza yo kabaho. Nitwa bavuga neza Jonathan, rero ndaje kugira ngo tuganire muri aya masaha nk'uko dusanganywe, ariko mwese hirya no hino mu bice bitandukanye nyine ubwo mwiyumve mwikaze ku murongo wa telefone. Ndi kumwe na Marshal David Eugene. Marshal wiriweho? Mwiriwe neza Jonathan. Uri amahoro? Ndashima Imana nta kibazo. Ka weekend ugasoje neza? Wikane se una na isoza ari igeze mu cyakabe kurimo kuyihutisha. Hanyuma rero mwebwe mudukurikiye, Leta Zunze Ubumwe za Amerika zashinje ingabo z'u Rwanda RDF kuba arizo ziri inyuma y'igisasu cyahitanye impunzi z'abanyekongo i Goma, byatumye guverinoma y'u Rwanda nayo isubiza Leta Zunze Ubumwe z'Abanyamerika ko ibyo bavuga atari byo. Kwa gatanu w'ejo tariki ya gatatu Gicurasi, nibwo mu nkambi y'impunzi ya Mugunga iherereye mu mujyi wa Goma harashwe igisasu gihitana ndetse gikomeretsa abasivile. Abantu 9 nibo amakuru yavuze ko bahitanywe n'icyo gisasu, abandi babarirwa muri 30 barakomereka bajya kuvurirwa mu bitaro biri mu mujyi wa Goma nyine. Leta Zunze Ubumwe z'Amerika biciye mu muvugizi wayo w'ububanyi n'amahanga yitwa Matthew Myra, niwe watangaje ko igisirikare cy'u Rwanda aricyo kiri inyuma y'iraswa rya kiriya gisasu cyarashwe mu nkambi ya Mugunga. Mu itangazo ryasowe yavuze ko Leta Zunze Ubumwe z'Amerika zamagana zivuye inyuma igitero kuri uyu munsi cyagabwe ku nkambi z'abavuye mu byabo bari bakambitse mu nkambi ya Mugunga nyine mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, giturutse mu birindiro by'ingabo z'u Rwanda arizo bita M23. Amerika yavuze ko icyo gitero cyaguyemo abantu babarirwa mu 9 kinakomeretsa abandi babarirwa muri 33 biganjemo abagore n'abana. Amerika ivuga ko kandi ihangayikishijwe cyane no kuba ingabo z'u Rwanda arizo M23 nyine ngo baherutse kwigarurira uduce two mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ijyatumye ababarirwa muri 2,250,000 bava mu byabo. Byari mbere yo gusaba impande zombi kubahiriza uburenganzira bwa muntu, gukurikiza ibiteganywa n'amategeko mpuzamahanga yerekeza ubutabazi. Amerika kandi yasabye u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubaha ubusugire bwa buri gihugu. Ikindi kandi abahonyora uburenganzira bwa muntu muri ariya makimbirane yo muri Kongo nabo bakabiryozwa.
Guverinoma y'u Rwanda biciye ku muvugizi wayo Yolande Makoro yatangaje ko biteye isoni kuba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zihutiye kwanzura ko ari ingabo z'u Rwanda ziri inyuma ya kiriya gitero. Yanditse ku rubuga ibi yabyanditse ku rukuta rwe rwa Twitter avuga ko aturetse ibi ngibi uyu Matsi yavuga atari kumune ni gute bafata umwanzuro nk'uyu uteye isoni. RDF ni igisirikare cy'umwuga ntabwo gishobora kugaba ibitero ku nkambi y'abavuye mu byabo. Makoro kandi yasabye Amerika gushakishiriza abagabye kiriya gitero muri FDLR hanyuma kuko ari idakurikiza amategeko na wazarendo bakigikiye FRDC mu bwicanyi nk'ubu. Amerika ikaba yarashyigikiye ibirego bya Leta ya Kinshasa by'uko u Rwanda ari rwo ruri inyuma ya kiriya gitero mu gihe n'ubundi abaturage bahungiye muri Mugunga kuwa gatanu bo bagaragaje ko ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo FRDC arizo zagabye iki gitero. Umutwe wa M23 nawo ushinja FRDC n'abambari bayo kuba aribo bari inyuma ya kiriya gitero unahamya ko kiriya gitero kigize ibyaha. Umutwe uyu mutwe mu itangazo basoye kuri wa gatanu biciye mu ihuriro AFC basabye Perezida Félix Antoine Tshisekedi kuvana ingabo ze mu mugi wa Goma nyuma y'igihe zihicira abasivili. Uyu mutwe kandi ngo wabateguje abanyaguma ko bagiye kubona amahoro kugiye gutaha muri uyu mugi. Marshal kanono tugaruke tunarebe mu mboni z'umusesenguzi. Karame. Uretse kwitana ba mwana kwaba bagabo batatu. Ninde wagabye iki gitero? Ninde warashe bira bisazo? Ntabwo nanjye namenye warashe bira bisazo. None se ko ntari mu barwana muri Kongo kabyara we. Kinshasa abaturage baravuga ingabo za Kinshasa ikabihakana. AFC gashinja Kinshasa ikabihakana. Kinshasa gashinja M23 ikabihakana. Ubwo u Rwanda rwo n'ubundi ngo ruba ruri kumwe na M23. Ninde wagabye iki gitero? Iki gisazo? Ubundi mbere yo gusubiza ikibazo cyawe ndabanza nibande ku rwandiko maze gusoma ivuga ugutorana amagambo hagati y'ubuyobozi bw'u Rwanda n'ubuyobozi bwa Amerika. Ariko kandi nanjye ubwo reka nihereho nikosora kuko iyo mvuze ngo ubuyobozi bw'u Rwanda n'ubuyobozi bwa Amerika hari n'ubundi ipoteze nshaka kudefanda ivuga ngo mu myaka nk'icumi n'itanu ishize hari impaka hagati y'ibihugu bya Amerika na Afurika. Izo mpaka zari zishingiye ku kintu bita ko Afurika ishize imbere icyo bita ubuyobozi buyobowe n'abantu bita les hommes forts. Urumva? Yego. Abantu b'abanyembaraga babayoboye ubutegetsi muri Afurika. Noneho Amerika ikadefanda ipoteze yayo ivuga ngo birakwiye ko Afurika igira ngo amasisiteme akomeye yubakiye kuri demokarasi ubwo ni sisiteme foru. Urumva? Noneho abanyembaraga ngo ubutegetsi bw'abanyafurika bukomeye bwubakiyeho bakagenda bacishwa bugufi hagashyirwa hejuru ngo amasisiteme akomeye akora ibikomeye bitubakiye ku muntu umwe cyangwa babiri. Yego. Rero abanyafurika badefandaga ko nta kuntu Amerika yavuga ibyo ngibyo kubera yuko ibyo byombi ngo birakenerwa mu butegetsi hagakenerwa abayobozi bakomeye n'amasisiteme akomeye. Ariko abanyamerika rwose ukabona yuko basa n'abavuga bati ntacyo umuntu yakabaye amaze mu butegetsi, icyakabaye icyo kimaze ni ubutegetsi bukomeye bwubakiye kuri demokarasi. Impaka zabo zigica zirangira wagira ngo ndireba siporo na peri byakinye bigwa miswa. Yego. Impamvu nshatse kuzamukira kuri ino ipoteze ni ukubera iki rero? Reka nkubwire ikintu wenda kitarimo ubushizi bw'isoni ariko abadukurikiye bashobora kuzateraho imetero nabo bakareba. Ubwo ni igitekerezo n'opinioni yanjye. Yego. Ibihugu hafi ya byose biyobowe n'abantu barengeje imyaka 80. Bamwe mu bafite position bokapayinga baba barahawe mu myanya ikomeye babona icyuho cyo kunyuramo bakanyura muri humye bene abo bantu b'abategetsi bakomeye bitwa ko bakomeye donc bari ku butegetsi. Abantu bakikorera ibyabo ku giti cyabo babyita ibyizo sisiteme bitaga yuko zikomeye. Mu yandi magambo hari icyuho gikomeye mu cyo yari gisanzwe cyitwa sisiteme foru nizo z'abanyamerika. Ariko ziyobowe n'abantu bamaze gusaza bayobora basinzira. Biden afite ikibazo muri sisiteme yiwe mububanyi n'amahanga. Umuntu arimo kwibaza muri iki gihe kuri twe dukora inkuru no gusesenguzi ku bintu bibera mu rwego mpuzamahanga. Ese koko mu by'ukuri abazi Biden mu myaka 10-15 ishize akiri vice perezida wa Barack Obama
nabamuzi kuko we yabaye umusenateri w'igihe kinini cyane mu ntara vukamo hafi imyaka 50 igiye kuzura urumva yego bakibaza koko ibirimo gukorwa no gutegetsa bwa Amerika no yino minsi bwifashishije icyo kitegerezo cyabo cya system ifite imbaraga ariko kandi binayobowe n'umunyembaraga ese uwo munyembaraga aracyahari iyo system iracyari foru cyangwa n'abantu barimo kunyura muri humye umuyobozi udakanu utari maso bakikorera ibyabo nko muri amagambo icyo nikosoraga nicyo ngiye kuvuga cyitarana ry'amagambo hagati ya Amerika n'u Rwanda urimo kwibaza koko na Amerika yicaye ku buhangange bwa Amerika ku butasi bwa Amerika irakotora ikotora kubijyanye n'ibitero bya Mugunga abaturage ubwabo na bamwe mu bakongomani batari bakiri itangaza makuru rya Kongo ryihamiriza yuko ibyo bisasu byavuye mu ngabo za Kongo wowe ushingira kutuvuga ko Amerika yakotoye eh wowe urashingira kutuvuga ko Amerika yakotoye buriya yego wowe umunyamakuru w'umuhanga urumva yego sumse ya mbere n'umuturage sibyo yego na iriya niyo source iriho primary source niyo primary source tuma kujyana yego I don't think yuko hari imuwe umuturage w'imugunga w'impunzi uzi cyo yahunze naho yahungiye uzi bimukikije naho bituruka naho bigana yagirira Eventura agatinya kuyimenshoninga muri kesi ya Mugunga kuri insho kanini kubera ko uriya muturage yahunze Eventura tubyumvikane yego arakura he imbabazi n'impuhwe zo kugira Eventura ngo amensho ngareke kumenshoninga Eventura amenshoninga government yabo ayo mabwitura yafite yego arahari icyo ni cyambere primary source ya kabiri ni Monisco itangazo Monisco yasohoye madamu Eventura kita yasohoye ahantu hose aho ushaka hose rahari ku nshuro ya mbere nabivuganye na major na koloneli Buringo ku kiri gitangazamakuru narindiho yego mubaza nti Monisco bwa mbere bwaba aribwo yatangaza itangazo kupfu rw'abantu benshi bapfiriye mu nkambi y'impunzi aho kumenshoninga M23 cyangwa ya Sefreve Congo ikasaba guverinoma guta muri yombi abakozi icyo kintu iyo yavuze ababikoze uretse kuvuga ngo guverinoma ibate muri yombi iragaragaza abo bata muri yombi ari bande mu yandi magambo yego ntabwo government of Kinshasa ifite niba hari kuvugwa M23 for instance yirengeje kubivuga ntabwo M23 ntabwo guverinoma ya Kinshasa ifite muri responsibility zayo M23 yego M23 niba rigometse kuri leta icyo gihe madame Bentuke itari gusaba umuryango mpuzamahanga urumva gukorera enquete abo bose ikabavuga no mu mazina cyangwa sitarabavuga mu mazina ntabwo leta ifite prerogative zayo gutamo yombi M23 niba byasabye government turimo kujyana yego nuko nyine abantu babikoze bari muri catchment yayikontrola kandi igenzura wabaribo bose so no kuvuga iki rero ari ya primary source y'umuturage ari na Monisco nayo ibaye second source iyo second source turimo kujyana yego ntabwo na zimwe bagomba kugira M23 ngo reka kubamenshoning amazina kubera ko Monisco iri mu barwana muri Springbok operation turimo kujyana yego izo mpuhwe rero ntawo zari kuva none Amerika yicishira amazi gute nibura ntiyasaba barwana bose nka Monisco ngivuga iti uwabikoze wese azagerezwa ubutabera ijya gushwarirwa ku Rwanda ibyo ngibyo bishoboka gute ntavuga ngo rero ariko mbere yuko wanzura mwaho ngaho Marisha ntabwo ndimo kwanzura gende bandataka gusobanura winyihutisha yego no kuvuga ngo ahani wabantu bahera bibaza bakavuga ngo ibyo tumaze iminsi tubonana agati tumaze iminsi tubona Anthony Blinken ahinda kuko ya Machamera no umuvugizi wa Blinken yego wa departement yiwe yego ministeri y'ubanye n'amahanga eske koko iriya na administration Biden irimo gukora biriya cyangwa n'abantu barimo kwikinga mu kiza cy'umusaza Biden umwe akajya akora ibye undi akajya akora ibye twagiye tubona abasenateri bo muri Amerika ariko no muri Union Europeen bivuze kwa mu nteko ishinga amategeko aho usanga mu Burusiya bwahaye umusenateri ikashi wo mu bumwe bw'Uburayi ngaje agukorera lobbying mu bumwe bw'Uburayi bamwe byarana n'abafashe urabizi yego muri Amerika ho biranemewe ko bizi muri sena cyokora ntabwo bizi mu buvugizi bwa leta Amerika ko ushobora kwishyura umuntu akavuga ibyo ushaka wamwishyuye kashi ndavuga ku butegetsi bwa Kinshasa ukibaza ubutegetsi bwa Kinshasa ni bwashoye imari mu kumanipuletinga bamwe mu bategetsi bikinze mu ntege nke za Biden kugira ngo bandike ibintu nka biriya bidafite umutwe n'ikibuno ntabwo byumvikana
gushinja igihugu utakoze ubushakashatsi gukora ankete ngo uvuge uti byavuye muri ankete n'ibi ngibi niko uvuge uti niko abadiplomate bakora nta gushinja igihugu ariko Amerika dusanzwe tuyizi buri gihe mu mvugo zayivuga ko ifite amaso yabo hano mu karere ubutasi bwabo bwa CIA nibwo buhora buvuga ibyenda kuba bunaburira za leta ubwashize twabonye mu gihe umwuka utari umeze neza na busa noneho intambara ibihugu byombi binyuze mu bategetsi babo buri umwe umwe avuga ko intambara ishoboka twabonye uwitwa Avril Haines ushinzwe ukuriye ubutasi bwa Amerika aza hano mu Rwanda yambukira Kinshasa kandi koko icyo gihe tubona umusaruro ni gute twahakana ko Amerika idafite amakuru ariko ubwo butasi bwa Amerika bwiyitangaza nibwo byemeza yuko ingabo z'u Rwanda ziri ku butaka bwa Congo that's one yego gesemo ubutasi uhita igitangaza bwa Amerika guwa mudamu Avril Haines nibwo bwongera bugahindukira bukavuga ngo ingabo z'u Rwanda zoye kwegera imipaka ya Congo ingabo za Congo zoye kwegera imipaka y'u Rwanda kugira ngo hataho gutana mbitwe ntabwo yabavuga igice kimwe none igihugu cyadu ntabwo yabavuga igice kimwe igice kirinze imipaka hakaba n'ikindi kiri hakurya yayo oya icyo nshaka icyo mvuga yego ingabo za deployinze ingabo zateye ikindi gihugu yego zigafata ibice by'icyo gihugu yego zisabwa gukura ingabo ku mipaka yazo cyangwa zisabwa gukura ingabo ku butaka bw'icyo gihugu Amerika ivuga urwo rurimi rwa Amerika ruvuga ingabo z'u Rwanda ziri muri Congo ni nako ruvuga ngo nyamuneka bukura ingabo za cyanza rwe nawe hose mutaza gusakirana n'ingabo zegeranye ku mipaka kandi uwo mupaka niwo uhuza ibyo bihugu ibyo ntabwo bishoboka ayo ni amagambo yo kwivuguruza icyo ni icya mbere icya kabiri ubwo butasi bwa Amerika bwitangaza nibwo bwavuze ngo Saddam Hussein afite ibisasu bya kirimbuzi tugiye kumurasa hashize iminsi baravuga ngo twasanze ntabyo afite ntabwo ari ubutasi bwa Amerika na gahise yo nimo kumbwira baramurashe se cyangwa baragiye baramurasa ashaka bamubeshyera barangiye baravuga ngo twabeshyera twasanze ntabyo afite nyuma baza gusanga ntabyo yari afite ni ukuvuga ngo Amerika bakoresheje soft power cyangwa se n'imbaraga bafite mu butegetsi n'amafaranga baragiye bakora ibintu bita Hollywood yego bakora amafilime ubwo abaturage wibuzinga ndwiriye cyangwa azi yuko koko abanyamerika batsinze Vietnam bifashishije Rambo urumva yego baraturagira twese rero tuzatumva yuko icyo Amerika ivuga cyose ari ukuvuga ngo hari uriya ukavangamena ariko mu by'ukuri Amerika ifite ibintu ivuga iba ifitiye amakuru yakoreye isesengura ry'ubutasi ibyo nanjye ndabyemera nk'uko n'ibindi bihugu ibyo byose birabigira wigeze kumva yuko hari amakuru yigeze gusohoka ntabwo nayakoreye analize nanjye ariko mumbabarire avuga ko hari igihe u Rwanda ubutasi bwabwo bwigeze kuburira ubutasi bw'Ububiligi ku bitero byendaga kubera ku butaka bw'Ububiligi kandi abigenzuye basanga nibyo urumva yego ibihugu bigira amakuru y'ubutasi ya nyayo ariko ntabwo igitero cyaba ku masaha 28 muhurumuke ngo ufite abantu ngo bakurebere ibintu ntabwo wakoze collection y'amakuru ngo uyanalize ubaze n'impande zombi uzasohora icyegeranyo iyo matemira ibyo avuga biba byavuye mu cyegeranyo cya Amerika ngo questioning icyegeranyo cya Amerika gihe birangora buriya kuko Amerika yicaye igatara amakuru yayabona nanjye ndabyemeza ariko matemira yicaye akavuga ngo ibi ni ibi ni bura bintu byo kuri Twitter aho ngaho gusubike ibintu bihinduka ikibazo statement ya you Matthew Myra tubitandukanya gute na statement yerutse kuvuga n'uwitwa Robert Wood umudiplomate wa Amerika wungirije uhagarariye inyungu za Amerika muri Loni tugiye mu kanama ka UN Security Council ntacyo ni mu cyumweru gishize ndumva kibanziriza ikidusoza yavuze mu buryo burangurura ari kwamagiriza ingabo z'u Rwanda ko zifite ubutaka zifite ingabo z'u Rwanda zifite ziri ku butaka bwa Congo asaba ko zavayo bari muri UN Security Council ariko ubu ngubereka nkubaze bwana munyamakuru ndakumva ubu koko u Rwanda rwatera imbere rwagira gute rumaze kugera kuri level y'aho rugenda rukisengerera ikindi gihugu isi yose ikanuye igacecekaza gasigara bavuga bamatemera urimo kumbwira abandi ibi bintu bigasa nkaho ntacyabaye umunsi umwe Iraq yasimbukiye Kuwait irayifata urumva yego isi yahise ihaguruka 0 seconds nakubwira ibitero byinshi aho ibihugu byagiye bishaka kwigabiza ubutaka mu bindi bihugu isi yose igahaguruka none u Rwanda rwabaye extra superpower ku buryo rusigaye rwisengera ubutaka bw'ikindi gihugu ntacyabaye noneho ibintu bigasibangana bigasigaye mu magambo yo kwitwita gusa isi yose ifite icyo bita International Court of Justice urwo rukiko rwashyizweho na Loni kugira ngo rujye buranisha ishyanga ryateye irindi ishyanga nta mpamvu yego kuko ubundi hari impamvu igihugu gitera ikindi yego ibyo bita legitime defense ibyo ni ibisanzwe nta n'ibirenze ariko mu gihe nta mpamvu noneho
ubwo rukiko rurahari amerika ntabwo iratwara icyo kirego kuko igihugu cyose cyemera gutwara icyo kirego wabonye ko na south africa yatwaye ikirego kirega israeli muri urwo rukiko kandi atari yatewe ariko amerika nayo amerika ikaba yaregera ko ikaba yaregera mu nyungu za kongere mu rwanda cyane rwose biremewe uretse na kongo na gabo yagitwara kongo ubwayo nayo yashobora gutwara icyo kirego ntabwo turabona ntabwo tuzi impamvu yego iyo bigeze kuri intambara ya kongo ubona hari abagaragaza ko yashyiremo undi miyaga ku mpamvu zitumvikana gute DR atwara icyo kirego igatwara amagambo amerika bitaragitwara cyangwa tukaba tutarabona byemezwa ku rwego mpuzamahanga yuko hagati y'u rwanda na kongo biri mu ntambara kuko byagenze hagati ya ukraine n'uburusiya ibihugu bikanabitorera uwo mwanzuro ugatorerwa kuko buriya kongo yemerewe kuzamura ijambo muri loni ibihugu bigatorera umwanzuro wamagana u rwanda ariko wabonye ko byabaye ku burusiya ibimwe bikifata bimwe bigatora ibindi bikagira gute ntibinatore niba ukibaza u rwanda rufashe ahantu haruta ubutaka bwarwo inshuro zirenze eshatu cyangwa enye none isi yose iraceceka u rwanda rumaze kuba super power rero iruta na za amerika na za rashiya ibyo ntabwo bishoboka so nkabona ko rero isi ifite ikibazo cy'abayobozi bari mu ma administration donc mu ma government y'ubutegetsi yego none icyo kibazo hakabaho kudatandukanye se mira avuga ibintu nka mera ese Blinken avuga ibintu nka Blinken abyuka amaze kwihumura amaso no kwiborosa akavuga ibintu cyangwa ni ubutegetsi buba bwabivuze ibyo bino mu rwanda bigeze kuhaba uri gukinaga bigeze kuba ku bantu bitwaga bande yane niba ari bande bajya bandika amatwita batari kuri yanditse twita nka we cyangwa yanditse nka gavumenti n'urugero yego so ibyo bikunze kubaho ariko bikibasira akenshi na kenshi iyo bikomeje kugwiza umurindi bikibasira ahantu hari abaperezida ushobora gusanga hari aho administration yitirirwa umuntu yagize intege nkeya none abo opportuniste bakayinjiramo baba babonye ruswa babonye korabushone bya biri mu nyungu zabo kubitandukanya bikatugora ariko amerika hariya yakotoye kuba monisco iri kuri tere itashyira imiyaga mu ventura n'iyi menshoninge kuba abaturage badashobora gushyiramo imiyaga rwose mu ventura batayimenshoninze bakavuga mu mazina ababarasheho ibyo ngibyo ni ikintu amerika wavuga yuko biri mu nyungu wenda zababivuze bwite ibyo ndimo kuvuga bishobora no kuba mu nyungu za amerika bwite birashoboka nabyo yego ariko mu bigaragara urebye icyo ibintu amerika irimo gukora n'ibihugu by'ibihangange urimo kwibaza ngo iyi twiti yanditswe na ambasaderi wenda w'ubufaransa kampala yari mu mujyo wa administration y'amakuru cyangwa ambasaderi yabikoze mu nyungu ze bwite ibimayira yavuze yabivuze na mayira cyangwa bivuze ntikuburyo amerika yumva ibintu ku buhangange bwa amerika dusanzwe tuyize icyo ni ikibazo isi ifite abantu bazakosora bazagikosora bate none marisha wowe nk'umusesenguzi ubwo ni ukuvuga ko uwashakira ahandi uwashakira mu by'ukuri ku warashe biriya bisasu ikitwa M23 wa bar u rwanda byo ntabwo yashakiramo umuntu yasigara areba ku ngabo za leta icyo gihe nibura urumvubajije ikibazo cyiza nibura yabayinjiye ukoresheje abo washakira urumva yego icyo gihe waba winjiye mu bushakashatsi ibyo bita ko waba ugiye muri investigation yego oke jye ntabwo nakwesheninga investigation nta investigation yanjye nakoze bwite yego ariko nibura umuntu yaba yashakashatsi kuko yaba amaze gushaka amakuru akagera no kuri ya primary source yabayigezeho nayasekendari sosi yabayigezeho urumva yego na M23 yabayibajije yego icyo gihe rero usohoye icyegeranyo ujye ku mukwesheninga birango ntarakora icyanjye ariko uwatangaje gusa atabunyuze muri iryo jambo gushakisha njye nk'umusesenguzi mbifite uburenganzira kuvuga ngo uyu nguyu rwose ibyo avuga niba atanyuze muri iyo nzira yo gushakisha ibyo avuga nawe ni burabura itarayike kuko na M23 yashinja guverinoma sofa urumva yego ariko n'ubundi yayishinje mu itangazo yasohoye na M23 nagira ko ari umurwanyi mu bandi nawe urimo kumva amakuru wese icyo ndeba n'uko umuturage yavuze none uwareba uburyo impande zombi ziri kwitana ba mwana ariko abarwana bagira amayeri yabo bakoresha ntabwo nk'uruhande rw'inyeshyamba rushobora kubikora nkana ku buryo n'uwarashe biriya bisasu ashobora kuba yaturutse mu nyeshyamba ariko kuko yabikoze yikinze igice cy'aho ingabo za leta ziherereye bikaba byakitirwa ingabo za leta ariko M23 igamije kubigaragaza nk'ugutsindwa kwa leta ya Kinshasa icyo mbibonaho ni uko iyo abantu barwana akabaye kose
Bujyane nko kwikipe za kina rebyiri mu kibuga noneho nta bikipe imwe yarabazwa nuko indi koze penalty. Yego. Ni byumvikana kandi ari kipe umwe aradiversaire wundi. Yego. Icyo mbona je nuko iyi ni occasion ibibaye ko na occasion ishobora kuba par accident kuko nabonye hari mu gabo bitagarisho mu wo muri mu 23 muri ya Frame Congo avuze ko kiriya kintu cyawe yo par accident ari gisasu cyacitse ingabo za Congo. Yego. Yego. Aho nawo navuga ngo nta miyaga ari ya Frame Congo nuko atari umuvugizi wayo yashiramo ku ruhande rwa leta. Yego. Kuba nabo bemeza ko ibyo byabaye ariko bamwe muri bo bakavuga ko byabaye par accident. Urijo sa iyo mvugo ya Gelson umbwire niko yezo iyo video arimo kubivuga ari byo jambo paragisida. Yego. Kuba rero nka ntabi yagashira mundi ni cyemeza ko incident yabaye ibabaje. Nani kuba bita gushinjanya ku bushake mu buryo mwe cyangwa ubundi ariko Colonel Ngoma we yambwiye ko bira bashobora kwikora kugira ngo badiscredite impamvu mu bintu twirwana. Yego. Ariko icyo mbona rero ko uwo wese arimo gusarurira mu nduru avuga telefone no mwanyu utancika. Nda mu professeur ka muvuge eh tutitaye ngo byabaye kubera iyi impamvu urumva ko bari mu ntambara bari ntabwo bakina. Yego, ntabwo bakina. Marshall, ubu ni ngo twabonye mu matangazo ya AFC barimo baravuga ko oya ntabwo ari mu itangazo rya AFC ahubwo mu mvugo za Corneille Nangaa uyoborera ihuriro yateguje abigoma ko bashobora kujyayo. Hari naho ndaje magere ariko icyo ndimo kuvuga hano kuri ibi byabaye kuri Mugunga. Yego. Ni cyemeza kigashimangira ibyo ngiye kuvuga nuko ntabwo Mugunga ari itakaza abaturage benshi muri iki kirego cy'ibyumweru bibiri bishize. Yego. Muri Kongo abantu barapfuye mu gace ka Ituri barenga ijana. Mu nkambi? Uko amaraporo abyerekana ndavuga ubwicanyi bumaze kuba mu minsi hafi itarenga 30. Yego. None apfuye bari abaturage bangana kuya bataye ibyo birababaje ku mpande zombi. Ariko mu nkambi ho biba bibi kuko inkambi nta hari ikiremwa muntu kiri mu ntege nke. Ikikwereka ko ari opportunism. Yego. Nuko ni nk'ibyabaye kwishishe mu minsi yatambutse. Yego, umwaka ushize. Nuko ushobora gusanga abo batwitse urusengero urumva. Yego. Ahandi bagatwika moto. Mhm. Ahahiriye abantu mu rusengero ntihavugwe, hakavugwa ahiriye kuri moto. Ni ukuvuga ngo izi mpande zombi zirimo gushaka gukoresha incident yabaye ku kiremwa muntu nk'intwaro y'intambara ku mpande zombi. Icyo ni ikibazo ubwacyo. Yego. Ibyo waruvuze rero ngo byatanzwemo ultimatum, ntabwo tuzi ko kuri ari Colonel Nangaa, ntabwo abantu barimo kuverifya iriya shusho ngo barebe ko atari umuntu basa urimo kubitangaza. Yego. Ariko leta ishobora guprofita kugira ngo yanduze isura ya M23 hakoreshejwe iriya incident ya Mugunga. Kimwe nuko na M23 yakoresha incident ya Mugunga ikayikoresha nka kwa kundi Yezu yabambuye wa mujura ninde Barabas akamwitwaza kandi Barabas yari yibye urumva. Yego. Akavuga ati reka nkoreshe Barabas reka abantu ko ndo umukiza w'isi yose ubwo Yesu nawe yari aprofesa okazio uretse ko yapfuye birashoboka ko rero M23 ishobora gukoresha uru rupfu rutaramenywa ngo ndi waruteye ikavuga ati reka tuze tubohore umujyi wa Goma noneho abaturage babashe kugira umutekano. Wanabonye ko yasohoye itangazo ari Frame Congo ryo kuvuga ko yateguye imodoka zo gutwara abazashobora gutoroka zira nkambi z'impunzi. Yavuze sake ivuga na Kibumba ivuga ko hari imodoka zacyura abantu ubundi iri abitanyeruka kera muri jino ya 1990 ubwo ubwara PF yatangizaga ibitero ku gihugu cy'ubutegetsi bwa Habyarimana. Yego. Ubutegetsi bwa Habyarimana bwaragiye gushyira amahema ahantu za Kaniga. Kaniga ni hehe ubwo? Kaniga ni hehe da Rwanda ko contemporary? Kaniga ni hehe? Ni za Butaro nyine aho ngaho. Eh. Bati bose umuntu uzajya uhagera ajya amanika amaboko atahe azajya batashye mu barwanaga icyo gihe. None beligerance ziri muri Congo kuhanganye umwe arimo kuvuga ati imodoka zacu ziranga ziteguye gucyura abantu ukibaza M23 yabwiye abantu ngo nave mu nkambi z'impunzi batahe ngo hari imodoka zizabacyura mu byaro. Ugerwa na bariyeri ziri hagati izo nkambi z'impunzi na M23 ahantiri cyangwa se ni uburyo bwo kwantisipa kuvuga ngo noneho twabuze abantu baza kuri za nkambi kuri za modoka aho twashyizeho wo gutaha ngo tubacyure mu byaro za Sake na Kibumba ubwo tubuze n'umwe rero ubwo yabujijwe n'ingabo za leta kurenga bariyeri reka twambuke tujye kubicyuriza. Urumva ko byose ubundi bijya gusa nko kuvuga ngo reka tuzajye gutera Goma twabona twavuze ko tugiye gucyura impunzi zafashwe bugwate n'ingabo za guverinoma. None Marisha kara
nibwo bwa mbere kuva mu mwaka w'2021 hafi mu kwa kangahe M23 itangira kubwira Kinshasa ko intambara ishoboka nibwo tugiye twakumva ubutegetsi bwa Uganda buvuga mu ijwi ryeruye bikomana Uganda abarimo Martin Fayulu muri statement yasohoye yabivuze Christophe Rutundure jo mundi yarabivuze kuri TV5 Monde Kinshasa noneho yatangiye kuvuga hotevwa ko ibiri kubabaho bafatikanije ninga ari u Rwanda rufatikanije na Uganda ibi ngibi ntabwo bishobora gukurira mu karere nacyo byatanga nacyo byatwara Uganda kubera yuko ubundi ntabwo twareba iyo ngiyo ni kwestiyo ya timing yego babivuze ryari bagombye kubivuga ryari yego rero kubera ko baratinze ariko uruhare rwa Uganda muri iyi ntambara ntabwo ari uruhare rwa kana rwose kubera yuko niba M23 ifite imipaka igeze kuri ngahe ihana na Uganda kandi ari imipaka ikomeye ugavuga n'imipaka ya Bunagana ukavuga imipaka ya handi ya Haruguru za Kitagoma urumva yego ukajya kuri kiriya kiyaga cya Bicumbi kigera kuri Uganda Lake Edward ariko muri Uganda nyirango bakita yego bwa hambere ku bwa Rwabugiri bakitaga Lake Rwicanzige inakomoka bara ikiyaga cya Rwicanzige cyagwicanzige bakakubwira business abaganda bakorera muri rucu nahe hose ko n'amafaranga yabo akora ku butaka M23 ya controle kuva bahashyira ingabo muri ya operation y'ingabo za EAC guhera muri bya bihe byose yego bakakubwira imipaka Uganda yimuye ikayihindura ari muri za Bunagana byaranditswe nawe urabizi byaratangajwe yego urareba ugasanga Kongo yatinze kwamagana Uganda cyangwa se kuyishyira mu majwi ariko ifite impamvu zitandukanye hari ukuba Kongo kugeza kuri iyi saha ifite operasiyo irimo kurwana na Uganda bita Shuja muri kariya gace ka Beni na Ituri kuzamura ifite n'ikintu itanga nk'umusaruro kukigaragara hari amasezerano Uganda yasezeranije Kongo kuyubakira imihanda uretse uyu wa Bunagana niwe wagize ikibazo ariko sinzi niba ahandi bigeze kutangiza kubaka Museveni na Tshisekedi ahugeze ntabwo nzi ngo ni hehe urumva ko mu by'ukuri Uganda imeze nka wa muntu ushobora kuba arimo akotsa afite igishyira arimo kukotsa ariko akajya anamena ubutunzi yego icyo cyo wenda ni icy'abakongomani n'abagande bazaziburana ariko mu bigaragara ahubwo yewe imisaraba Kongo yikoreje u Rwanda yose muri iyi myaka hafi ne iyi yikoreza Uganda byari kugira no gusobanura yego ndabona mu mibare mishya ndabona uwitwa Basenge Masisi Emmanuel umuyobozi w'inkambi ya Mugunga aratangaza ko abamaze kumenyekana ko bapfuye ari 17 mu gihe abagera kuri 37 aribo bakomeretse twakomeza yego icyo ikigaragara rero nuko Kongo nayo ku ruhande rwayo na abanyamahere baravuga batese turajya kwikorera ku gahanga ibihugu birenze kimwe noneho turitwa ko turi nk'abamwana muri zidakurwa urutozi kuko kuba bombi taravuze n'abakongomani bataravuze Uganda yego ntabwo ari urundi rukundo ahubwo no kugira ngo batishoka nabo ari bakaziteremo ngo bavuge bati ese mwebwe ntacu umwe wese nta muntu mubana neza ibintu nk'ibyo ngibyo bose mubashyize mu majwi ariko Kongo ifite ikibazo kuri za South Africa ifite ikibazo kuri za Uganda yanze gutera hejuru erega ifite n'ikibazo ku Barundi bahaye isoko ryo kurwana bakaba ntacyo barageraho ingabo z'Abarundi nta position nimwe bari babohoza kuri M23 ingabo z'Abarundi ejo zanarashe abaturage hari mu Gunga buriya burakazi bw'abaturage hari ihohoterwa ryari ryamaze gukorwa n'abasirikare b'Abarundi barashe umuturage bamwicara n'umubyeyi niba umwana bamwicara n'umwe w'umubyeyi wabonye ko abaturage bari bahetse umuturage wishwe bibugunga bamuhetse bigaragambya kandi yishwe n'ingabo z'Abarundi yego so abakongomani bafite abantu babakandagiye ku kirenge no ku gakanu babafatiyeho imbugita ku buryo bigaragara ko bo basa n'abatemerewe kubavuga kubera ko bagicanze operasiyo bakorana bibaza se nitujya kwamagana Bujumbura ko ntacyo yatanze tutaravavanura biragenda gute nitwamagana Ubugande tutaravavanura biragenda gute ni kimwe n'uko u Rwanda rwari kohereza ingabo muri Kongo ku buryo bwemewe buriya byari kugabanya amagambo ya Kongo ariko kujivugira amatamatama ni mpamvu Kongo yiko mu Rwanda nuko muri ino minsi haba muri ya Senayi hose bazi neza ko ingabo z'u Rwanda zitaruye batigeze bavangavanga operasiyo ariko bari abavanga operasiyo baravugana babavuga bateruye binavuze yuko buriya Uganda icyuye ingabo noneho bahita bayivuga amagambo menshi abarundi bacyuye ingabo bahita bazamura volume yego nicyo umuntu yavuga ariko ku yandi ku kindi twavuga kano karere
nibyo bajya batubwira bamwe mu bayobozi na numwe usakaje haja ikintu gisakara gikomeye niki ari usakaza beto nayira sakara kose rurasha na hose rurasha ariko ngo Brazzaville ntagibanye neza n'ubutegetsi bwa Kinshasa ari South Africa wabareba na yingwe kubera mu bantu South Africa ijana n'u Rwanda ariko n'ibindi bibazo bafitanye bya gukiranya imipaka bafite amoko n'abambukiranya imipaka ariko kandi Uganda ntabwo ari amahoro Sudani ntabwo ari amahoro Burundi bazashwana Tanzania uretse Kikwete tubizamo ntabwo barebana ntabwo barebana neza na Congo ndetse Zambia ibwo niyo yabisigaye kuvugwaho kubera ko abaturage bambukiranya imipaka amoko yambukiranya imipaka y'abarubari ari ku butegetsi muri Congo ntabwo bajya bashwana cyane ariko nabo bafite ibintu bajya batumvikanaho kubera ko ubwabo mu barubari b'amacakubiri abaruba muri Katanga nabo muri Kasai ntabwo bavuga rumwe ntawuzi niba Zambia ihengamiye kubahe baruba ni abaruba muri Katanga abaruba muri Kasai nabo n'icakubiri rihari ariko babyita kari intambara zisasiweho ni amakimbirane asasiweho ce sont des conflits ensommés utavuga yuko wenda ziri hanze ariko hagati ya Uganda na Congo harimo ibibazo uretse u Rwanda rwameshe kamwe ariko mu bigaragara n'abandi ni ikibazo kigiye gusa ibyabuze agenda biturikanywa basanga aho u Rwanda byaramenyerewe uzabubireba amakuru avuga ko Tshisekedi mu ruzinduko rwe bitari biteganijwe kari bwa rusoza ahubwo akarusoza bitunguranye kubera kiriya biriya bisasu barashe mu nkambi ya Mugunga uyabona ukuri ayo ni ukuri yanatangajwe mu bigaragara ariko nanone riribaza Tshisekedi ni umugabo w'ikiremenga baza SRDC yego aramutse amenye yuko hari ikintu kimeze nka complot aho abaturage be bamutoye batangiye kwicwa na bimwe mu bisasu biviye mu ngabo ze icyo gihe ahita atekereza akavuga ati ko ndi mu mahanga none basanga bashaka kunyikoreza urusyo bakambirika ko uri ku butegetsi ntabwo uri icyo muvuga birumvikana bashaka kumuvuga byinshi haba mu bukungu haba mu bucuruzi mpuzamahanga yego ariko buriya ashobora kureba akanavuga ati biba bitangiye gutya bishobora no kuba wenda ari impamvu itegura kumbirika akavuga ati ubwo ndi mu mahanga reka nguruke nge mu gihugu cyanjye byose birashoboka ntabwo ntekereza yuko ari bisasu byatewe na M23 ntabwo ndi umuvugizi wayo ariko uzaganiriza abavugizi ba M23 yego byatuma umuperezida acikiza urugendo atekereza ko rumufitiye akamaro kandi yateguye ariko ashobora gutangira gukwestioninga security apparatus cyangwa se apparatus secretary iye akavuga ati n'ibi bitangiye ubushize umwe mu bamurinda yishe abaturage 150 niko bivugwa ikavuga hafi 60 gutyo kuzamura baba n'ibitwaga baza rero bicuye ingoma yego none akavuga ati niba byongeye bikajya no muri aba cyangwa bariya biragaragara yuko ngomba guhita nta byanze bikunda kandi gucekinga kino kibazo kugira ngo udasanga hari umugambi wateguwe witwaje kwica abaturage abo yita abaturage biwe akavuga ati reka ngenda yakirikaye ntaba ariko byanze bikunze bituruka ku ruhande basanzwe barwana ibyo byo ni ibisanzwe n'ubundi yabishyira kuri shere imwe nuko na ngungu yafashwe ntatahe na rubaye igafatwa ntibimucyure ariko ni kigaragaza yuko nyine bishobora kuba kuri side ya guverinoma hari ikintu kitagenda neza ibyo abaswahili bamwe tangwa sinto fahamu akavuga ati ikintu nduzi kitagaragara neza reka ngiye kureba icyo aricyo gitunga mitoci utaza gusanga ari imbarutso yo kugirira nabi ubutegetsi bwanjye ibyo rero byamucyura nk'umuntu wese kuko urabizi neza yuko umuntu wese abasigasira ubutegetsi bwe ngo butagira ikibazo ariko ari ikibazo kiri mu ntambara isanzwe ntabwo cyacura Tshisekedi umwe abaturage bo muri turi batabucuye n'ubundi kandi bigaragara ko barimo kwicwa ku bwinshi nabo none uwatekereza akareba ibihugu by'ibihangange biri guhita byanzura icyo we wavuze ko ari ukuvuga mu buryo buhutiyeho batagombeye gutegereza cyangwa ngo bakore icukumbura ryimbitse bakavuga ko ingabo z'u Rwanda barimo barumva barimo barashyigikira narrative za Kisha sivuga ko u Rwanda rigo rubatera u Rwanda rufite ingabo ku butaka bwa Congo ntabwo ibi byaho umusaruro w'uru ruzinduko Tshisekedi amaze mu iminsi mu bihugu by'amahanga oya nta musaruro urimo ni nkuko koko umuntu ashobora kukubwira ati ya mu nyanja ifite amazi ya Barene yego noneho aho kugira ngo aguhe impamba ya Barene akaguhe impamba y'indagara yego biriya bihugu birakomeye ntabwo marishaye ndango njyaho ngaho nkweshoninge gukomera k'ubufaransa n'amerika urumva yego njyaho ngo nkweshoninge ubushobozi n'ubushobozi bw'ubudage wenda ku mugabane w'uburayi yego so niba kadoba hati sekedi ari y'amagambo gusa na CNN yanditse iki Washington Post yanditse iki igo rwose yaba ari kado nagereranya na zandagara nakubwiye mu nyanja ifite za Barene kuko biriya bihugu ubufaransa n'ubwongereza bwaravuze n'abanyamerika baravuga
bakoze urunana nakubwiye ko banahimba bomba tomeka hitari urumva yego bari ababishatse bagenda bagafata nama foto ya satellite yabo bakayashushanya nibitabaye bakabihinda bikaba nkuko bahindiye Saddam Hussein kafite ibisasu yego ariko ikibatera kudakora gutyo bagatahira amagambo na press release gusa na Twitter ziraho ngaho nuko bazi yuko ntacyo bahambiriye Tshisekedi asa nkaho uruzinduko rwe rwaciwe ubusa rwose biriya bihugu byashatse kwitugera ku Rwanda ubusa u Rwanda ni igihugu giteye gute kingana gute ku buryo Amerika France na UK byakituniraho bikabura ikintu kivamo gifatika ikintu gifatika nabo bagasanga nta kintu kirimo rwose mu byo bahaye Tshisekedi n'impamba ariko bakanareba bakavuga batese turi abadage kuba abarwanda fano bafite ikibazo yego n'ubundi ikibazo cyabo gifite umujyi wa Baraline mu kibuga cya 1985 niho abafurika bayiteye imirwi mu mujyi wa Baraline mu Budage yego abantu Tshisekedi yasuye bo barimo kureba bafite capability yo kuvuga ngo impambara ziri mu biyaga bigari ko twaziteje ari France ari Ubudage ari Amerika bari bahari barabizi bazi imyaka ishaka izo na 39 urumva indi mpambara ya Tshisekedi niyo uretse ko bamuhaye impambara niyo bavuga batereka muraza n'ibindi reka twongere kongera dutere metero iriya mipaka ubwo se urumva Tshisekedi ahubwo atabacyuye impamba imukoma mu nkokora none uwatekereza ku mvugo zimaze iminsi muri iki cyumweru turi gusoza havuzwe inkuru z'indege iri kurunda ibikoresho bya gisirikare igoma IFCT natwe igoma turaje Kinshasa perezida wa Repubulika Félix Antoine Tshisekedi ejo bundi yabwiye ikinyamakuru Le Figaro ko intambara ishoboka Paul Kagame w'u Rwanda ati Tshisekedi ni umuntu ushobora gukora ibintu a normal person cannot do uwatekereza ko Tshisekedi iyi retura koze ashobora gukora gasiriprize hano mu burasirazuba bwa Kongo yabagiye kure aya nta siriprize yakora abayobozi bafite imvugo bavuga za politike urumva ariko ejo n'abanyamakuru bamwibutsaga ya Aram Endres Karimouche nyine abanyamakuru nabo bameze nk'abashaka virusi sinzi nabo bashaka ubundi bari gutumutera ariko Marisha nani DW niyo yashaka views ariko DW nayo ishobora kuvuga iti kubera iki utakoze ya mistake washakaga gukora akarere kakayangara abadage bakabona akazi bakamanuka na za Leopard niba ari Leopard bya bibunda byabo oya nizi shaje bazitanga urumva mu kazi hano hadutse intambara kuko ndibuka ko tuvate nk'urugero wenda muri Kongo ya mbere n'iya kabiri wasangaga nko indege z'intambara no ntagari z'intambara zisacu ariko indege zari zifite ibiraka mu ntambara ya Kongo ku ruhande rw'impande zarwanaga haba Uganda u Rwanda na Kongo wasangaga ari Amantonov ashaje yo mu gisirikare yo mu bihugu bya Ukraine n'Uburusiya bari baraboneye amasoko urumva bari bafite amasoko yo gukora ubwikorezi mu kirere ibyo bidege byabo babitangura ibyashangaza abantu barabizi urumva yego urumva ibyo ni ibihugu bikennye uzi neza ngo ibihugu birwanye imbunda ziri mu bubiko zishaje bendaga gutwika zo mu Budage mu Bufaransa no muri Amerika ibihugu birwanye uzi ngo ibyabona isoko n'ibintu ibintu bingana iki byabasaza iyo baribaza bazabitwikisha iki n'amafaranga yo kubitwika abahenze ubwabyo DW ni igikoresho cy'ubutegetsi bw'Ubudage ntabwo uzi icyo Ubudage bugamije mu biyaga bigari mu gihe haba hari intambara bakunga ibingana iki ibyo byose ni ibintu baba bavuga bati ni mu mubaze sha bazarwana ryari kugira ngo abahungu bacu babone akazi n'inganda zacu zibone akazi naye amabuye muri Kongo tuzabona ko kujya kuyacukura no kuyambagaye nenga ku biciro bigufi cyangwa bajya baduha amabuye tuye exchanging n'izi ntwaro zishaje byose babyifuza bakabibura ahubwo buriya abantu bajya banenga ko Tshisekedi atagira abajyanama urumva yego bakomeye ariko abajyanama bamubujije gukora mu Endless Karimouche rwose azaba yaba yambidari leta zijya zitanga kubera yuko ntabwo byari kuviramo igihombo Kongo yego yonyine byari kuviramo igihombo Kongo n'akarere ariko bikaviramo inyungu ibihugu byo mu burengerazuba bwe surabona bino minsi isi no gushiftinga iva mu gukoresha imbaraga ibyo bitenderere fosile izindi by'ama peteroli bacukura n'iki byose yego barashaka kujya gukoresha imbaraga za energy zivuye ku mabuye y'agaciro aboneka muri Kongo yego kandi niba ibuye ry'agaciro for instance ikiro kimwe kigura amadolari nk'izi wenda dusipoze nk'ibihumbi icumi yego iyo hari mu ntambara hari amakimbirane bashobora kukibona nko ku bihumbi bibiri yabo mu munani bakabibaha inyungu y'ibyo bihugu bikomeye iyo Kongo yatekana aka karere katekana ibyo byose babibona nk'aho ari
ibintu bishobora guhombya inganda zabo ari DW ari CNN ari France 24 cyangwa ibinyamakuru bikomeye ni ibikoresho by'amaleta yaho kubaza Tshisekedi ibintu nka biriya byanze bikunze n'ibintu byo kugira ngo bamugaragaze nk'umuntu washoze intambara kugira inganda zabo zitere imbere kuba basahurira mu nduru byanze bikunze niko bajya bihugu biteye Marisha dusoza wanabonye ko hari umufaransa wabajije Tshisekedi yego cya kibazo Sarkozy yigeze kuvuga ati iki niba ari umufaransa niba ari nde ariko bakimubajije mu bufaransa bamubaza nyine ngo ibyo Sarkozy yavuze ngo byo gusanga ubukungu bwa Kongo n'ibihugu baturanye yego ukibaza ibyo byose wenda hari umurongo byahabwa bigashoboka ariko se ukibaza niba ikibazo Sarkozy yabajije yarakibaza yagisariye imbabazi uwo mufaransa arakizuye gute kugira ngo akibaze umuperezida wasuye akibaze muririze kandi muri perezidansi y'ubufaransa kuri wowe ni iki kirimo kuri wowe birashaka kubyutsa iki uko byagenda kose harimo ibintu bibiri aramutse akibajije ku neza gusangira ubukungu ntacyo bitwaye ku bihugu bituranye kuri 50% kwijana ariko ni 50% mu kijana akibajije ku nabi no kumugusha mu mutego wo kugira ngo Tshisekedi kandi yahuguyemo asobanura ikibazo kiri incredible akibaza nk'ikibazo kiri credible kandi Tshisekedi yagihaye agaciro mu gihe abamubanjirije bacyamaganiye kure ibyo nabyo ni ibintu nk'umuperezida ashobora gushinjwa ko asa nk'uwagambaniye igihugu iriya ishobora kubetrayinga igihugu cye igihe atazaba ari ku butegetsi bakavuga bati Kabila yamaganye amagambo ya Sarkozy ugeze ku butegetsi uyaha umugisha ubwo urumva ko wagambaniye igihugu nicyo bakagombana bita barikanizasiyo so urumva ko urugero rwa Tshisekedi mu mpamba yavanyeyo ni ukumutega imitego ni ukumuhindagara kandi afite barene nta kintu yakuye hariya uretse gusa kumutega imitego bakoresha abanyamakuru babo baba babyizeho mbere bakavuga bati wuze kubaza iki wuze kubaza iki ibyo kandi urabiziraho mu perezidansi ntabwo ari ibintu bavuga ko bitabaho yego Marisha dusoza AFC yavuze yasabye Kinshasa kuvana ingabo zabo muri Goma ariko se AFC irasaba ko umugi tubona uri mu bihe by'imidugararo bingana uku nguku noneho iravuga ngo FARDC ive mu mugi SADC ive mu mugi abarundi bave mu mugi ryahuriro bazarendo nabandi nibava mu mugi umugi urarindwa nande niba hari ubujura muri Goma yego basubone reka ngo baze Jonathan abadukurikiye yego umugi umaze amezi arenga atatu ugoswe imihanda yose uretse imipanga uretse imihanda iva mu Rwanda yego reka twe kuba mu mugi urimo ubujura bukoresheje imbunda ubundi urumva kuba uwo mugi wabo bujura ari ikintu gitangaje bw'umujyi ugoswe amezi angana gutyo uwo mujyi wagoswe nari wagoswe na M23 na Alliance Fleuve Congo yego Alliance Fleuve Congo mbere yo gusaba leta yuko ikura ingabo mujyi wa Goma kubera kriminalite irimo kuzamukamo nayo nibanze ikura ingabo ahakikije umujyi wa Goma none barebe ko umujyi wa Goma utihahira ukarya ukagira gute n'uwo ari umujura akajya guhinga no guhaha irubaya AFC yafashe akajya guhaha igicanga AFC yafashe akajya guhaha irucuru AFC yafashe hari amagambo nimo kuvuga ngo nyina w'undabyara umuhungu cyangwa umukobwa mwatubwiye kuva mu birindiro byacu sha ngo tujye muri sabyinyo namwe mu nimo vuba muri Goma ese AFC Fleuve Congo yavuze ko ingabo zava muri Goma zajya he niba ari kantona bayasabye nazo zirajya sabyinyo zirajya kindu zirajya mu Rwanda zirajya mu Kivu zirajya he itangazo ryabo ntabyo nabonyemo none naba bayibwira aho kujya nubwo ntabwo ziba buhari yego iravuga ngo ingabo zo muri Goma zigiye he ubundi ifite izihe nshingano zo gukura ingabo muri Goma mu itangazo binyuze mu itangazo ntabwo ari ukwigira umwana mwiza bereka ko abaturage ko aribo bakwiriye ndiwo wanastahili kurinda umujyi wa Goma nigende rwane urumva yego izi bwira zimanika amaboko ubundi bafatanya akazi ko kurinda igihugu cyabo ko siba nandi yazijyana nicyo gihe navuga hanyuma yego isabe ko abakora ibyaha cyangwa se nihafata ibacira imanza byose birashoboka yego ariko kubwira igihugu cya gihugu gifite ingabo z'igihugu ngo zive mu mujyi ngo ujyemo mu itangazo byo sebaho yego masha reka ryatangazo narifashe nka rifimatomo nimwo kubwira abantu ngo uwo mujyi twenda kuwusimbukira no kuwugwira ahubwo uhuze ubwenge namanika ibiganza cyangwa agire gute ahubwo se bari abaturage basabwa kuva mu nkambi za Kanyarucinya nayo bose ngo basubire mu byabo iyo Alliance Fleuve Congo isaba abasirikare ko aribo bafite ubushobozi bwo kuyisanga bafite n'uko bakwicira amayira aribo bazi aho banyura ngo bayisange bafatanye abasirikare ba FARDC biriya ni ibisanzwe
nibisanzwe ahubwo gye nico nabona bari kwandika bakavuga bati umusirikare hari turahazi ahubwo umusirikare ariko nabyo bitangaza kubwira bazaryandika bura nk'amasaha ngo baryandike bavuga bati umuntu wese uzi katifatikanyije na leta wo mu ngabo yego dore nanyura hanga arasanga amayiniti ari bumwakire yego afata amahugurwa kubera ko utabikora tukazafata umujyi tugahurira mu nzira ubwo azaba yaranze kunyura muri ubu buryo bene aba batangaza abaho no mu Rwanda 94 yarabaye iryo tangazo nk'iryo ryahamagariweho mu ngabo za leta kuza basanga abasirikare b'inkotanyi kandi sinaho gusa iyo ingabo zijya gufata umujyi no ku isi ahantu hatandukanye muri Libya nazo zirenda kuwufata AFC na M23 nabo barinda kufata Goma cyane ikimenyetso cyo bashaka gufata umujyi wa Goma kuko iri itangazo rizakurikiraho yajya ry'abasivile rizakurikiraho n'iribwira abasirikare nyekanya gutoreza umurongo yego itangazo rya mbere ryahamagariye abasivile bashoboye guponyoka leta bakasubira mu byabo iyo si rya mbere irya kabiri rizasaba ingabo ziri umujyi wa Goma kumanika amaboko zikihereza ingabo za M23 irya gatatu rizaba iryo gufunga ikirere urumva no fly zone ku mujyi wa Goma kugira ngo hatagira indege mpuzamahanga zigiramo ibibazo bigateza ikibazo